ni gutyo dutangiye. Kora subscribe tukomeze kwigana. Ni Dr. Richard kuri Dr. Richard Official. Mwaramutse, mwiriwe, muraho, muramuke bitewe naho muri hirya no hino ku isi. Ni Dr. Richard rero, nkuko mubibona ku ndangakiganiro yacu y'uyu munsi, hari ibyo tugiye kuganira cyane cyane ku byerekeye siporo, cyane cyane siporo ku mugore utwite. Hari gahunda twatangiye yo gushyira iherezo ku bihuha biri hirya no hino mu bantu, aho usanga abantu nyine baba bafite udukuru baba baragiye basangira, rimwe na rimwe wenda ari two ku rwego rumwe cyangwa urundi, ariko se amakuru abantu baba bafite ni ayahe? Ngicyo icyo tugiye kongera kuganiraho uyu munsi. Turabreakinga igihuha cya gatatu cyangwa se myth number 3, aho turi bugende tuvuga utuntu dutandukanye. Kubera iki gihuha mu by'ukuri kibaho, kubera iki cyaje, ese siyanse ibivugaho iki? Ubundi mu by'ukuri siporo ntabwo zemewe ku mugore utwite. Ese niba hari izemewe ni izihe? Izibujijwe ni izihe? Ni ryari mu by'ukuri umuntu aba atemerewe kuba yakora siporo noneho mu buryo bwa burundu, nyine twebwe tugafata umwanzuro tukavuga tuti uyu muntu ntabwo yemerewe gukora siporo. Hanyuma ingaruka ziri mu kwirinda cyangwa se mu kwibuza gukora siporo, kandi mu by'ukuri ubundi washoboraga kuba wakora siporo ni izihe? Noneho turagenda dutanga n'ingero z'abantu nyine bashobora kuba iyo badakoze siporo ingaruka zishobora kubabaho, ndetse n'utundi uko turi bugende tuganira. Ndabahamiriza yuko iki kiganiro ntabwo kiri bube kirekire cyane, ni ikiganiro dushaka ko kiba kigufiya kubera ko cyuje ubwenge, cyuje ubumenyi, kirimo byinshi byo tuba twagiye twumva hirya no hino ndetse n'ibyo tuba twasomye, kugira ngo nibura tubone amakuru ya gihamya ahamiriza abantu ibyo twumva bakwiye kuba bamenya. Reka rero dutangire iki kiganiro. Waduhaye subscribe uko. Mu gutangira ndasaba nyine ko abantu bakora subscribe kugira ngo umuryango wa Dr. Richard Official ukomeze kugenda uzamuka. Ushobora no kureba muri description yacu, urabonamo link ya WhatsApp group, ushobora kujoininga WhatsApp group yacu, cyangwa se ukabonamo na channel ya WhatsApp. Nanone mu minsi itari ya kera turaza gushyiramo na link ya Telegram channel kugira ngo abantu bajye babasha kubona amakuru. Twe icyo tuzakora ni ukubazengurutsa amakuru hirya no hino. Reka ntangirire kuri iyi nkuru ntagiye mu byo gutinda. Ushaka amakuru yizewe y'ubuzima ujya kuri Dr. Richard Official. Ndatangirana n'inkuru y'umuntu njyewe ubwanjye nzi, ariko ntabwo ndi bumuha amazina ye tuziranyeho cyangwa se amazina ye bwite. Ndaza kwifashisha amazina njyewe namuhaye. N'umuntu witwa Sarah. Ni ukuvuga ngo Sarah igihe kimwe yagize atya aratwita, noneho nyuma yo gutwita abantu bakajya bamubwira, ubundi Sarah mbere yari umuntu nyine wakundaga gukora imyitozo ngororamubiri, ari umuntu nyine uri sharp, ari umuntu uri active. Ariko noneho igihe kiragera abantu bamenye ko yatwise cyangwa se asamye, abantu batangira kujya bamuca intege bakavuga bati rero Sarah, ubu noneho kubera yuko wasamye cyangwa se kubera ko watwise, ntukwiye kunyeganyega, ntukwiye kwihina, ntukwiye kugenda, ntukwiye kwiruka, ntukwiye kugira gute. Icyo ugomba gukora ubu ngubu, ubu umubiri wawe usa nkaho wabaye fragile, icyo usabwa ni ukuryama, ukaruhuka. Ni ukuryama ukaruhuka, ngo kugira ngo nyine umwana wawe atazagira ikibazo cyangwa se nawe ubwawe ukaba wagira ikibazo. Sarah yaragerageje nyine, arabyubahiriza, arabyumva. Noneho za siporo yajyaga akora za buri munsi arazihagarika. Hanyuma arangije, kera kabaye, inda nyine uko yagiye ikura atangira kugira bimwe mu bibazo turi buze kureba niba hari aho bihuriye no kuba yarahagaritse siporo cyangwa se ntaho bihuriye. Ibibazo yagize birimo kubabara umugongo, izamuka ry'isukari rikabije, yagize n'ibyago byo kugira umuvuduko w'amaraso uri hejuru, yaniyongereye n'ibiro ibiro birenga 20
igihe yari atwite. Noneho umuntu yakwibaza, ese mu by'ukuri kuba atarakoraga imyitozo ngororamubiri nicyo kintu cyiza cyangwa se niyo mahitamo meza yakoze? Ese buriya iyo aza kuba yarakoze ibitandukanye agakora imyitozo ngororamubiri, icyari kuba cyiza kurushaho aho ngaho cyari kuba ari ikihe? Ese byari kuba byaragenze gute? Wenda turaza kubireba hasi aho siyanse igira nayo ikigenda igarukaho, ndi bugerageze gusobanura mu buryo nyine buri muntu wese ashobora kumva. Hanyuma turaza kureba nyine iki gihuha cyo kuba umuntu adakora siporo igihe atwite cyakomotse, gishobora kugira ibyo cyangiza mu mimerere isanzwe y'umuntu, ugasanga ibyo yirindaga ngo adakora siporo n'ubundi ntabibonye neza, cyangwa se ntago agize umugisha wo kuryoherwa n'ubuzima igihe atwite, ndetse n'ibyiza byo kuba yakagombye kuba yarakoze siporo nabyo ntagire umugisha wo kubibona. Reka rero tubane muri iki kiganiro nk'uko bisanzwe iteka, dore mba mfite agakaye n'agakaramu kugira ngo umuntu ugira ikibazo ushobora guhita utwandikira muri live rwose, tugahera ko tugusubiza. Iyo mbonye icyo umbajije ntashobora guhita nyisubiza, nshobora guhita nyandika hanyuma nkagikoraho ubushakashatsi nkazakigusubiza muri live yacu y'ubutaha. Muri iki kiganiro rero turaza kuganira rwose ibintu bitandukanye nk'uko nagiye mbigarukaho, ariko reka duhere kuri iki ngiki. Ubundi iki gihuha cyakomotse he? Kubera iki gihari? Uko imyaka yagiye ihita indi ikaza, ubundi gutwita abantu babibona nk'aho nabigereranya nk'igi. Igi niko kantu nzi korohereye ku buryo nyine uramutse ugacetse hasi gahita kameneka, uramutse ugafashe nabi gahita kameneka. Donc mu rurimi rw'igifaransa babyita fragilité, ni ukuvuga ngo nta kantu kari fragile. Gutwita rero nabyo hari ukuntu abantu babifataga, bakabifata mu buryo buri fragile, bakabifata mu buryo uhera ko nyine ubona ko abantu nyine babihinduye ukundi kuntu. Icyo kintu rero cyo gufata gutwita nk'aho ari ikintu kiri fragile ntabwo ari ibintu bije nonaha, ni ibintu bimaze imyaka uko amateka agenda abitwereka, aho usanga iyo umuntu yabaga yatwise, imiryango cyangwa se n'abantu bakuru barazaga bati nyaboneka ntunyeganyege, ntugire gutya, kubera nyine uwo mwana iryo gihe urwo rusoro ruri mu nda yawe, nyine ugerageze nyine gukumira, kubungabunga ubuzima bwarwo, biragusaba kutanyeganyega. Yewe byajyaga no kure, ugasanga no muri medicine abaganga, ugasanga umuganga agize gutya agiriye umuntu inama ngo bed rest. Hari ikintu kwa muganga twita bed rest. Bed rest ni ukuvuga ngo ufate umwanya wawe uryame, ntabwo ube mu buriri nyine tu. Ariko uko medicine igenda yevuriwa buri munsi, hari ubushakashatsi bugenda buvumburwa, hari ibintu bishyashya bigenda biboneka. Ubu ngubu byagutangaza gusanga ibintu nyine byarahindutse completely, kuko ubu inama tukugira itandukanye no kuvuga ngo ujye mu buriri uryame. Ariko wenda dusubiye inyuma gatoya, tekereza kuri Sara nanone, uyu Sara twahereyeho. Ni ukuvuga ngo ese yaza kuba yarakoze ibitandukanye, agakomeza agakora imyitozo ngororamubiri ye nk'uko yari asanzwe ayikora mbere y'uko asama, yakagombye kuba yaragize ibibazo nka biriya twabonye. Wenda abo tutatangiranye yagize ibibazo birimo isukari, atangira kujya babara umugongo, atangira kugenda agira utubazo dutandukanye. Ase iyo aza kuba yarakoze imyitozo ngororamubiri nk'uko tugiye kwisobanura, ubundi mu by'ukuri yakagombye kuba yaragize ikibazo nka kiriya twabonye. Reka turebe ko icyo siyanse ibivugaho, hanyuma tuze kuza dufata umwanzuro, tumenye neza niba koko imyitozo ngororamubiri yemewe cyangwa ibujijwe igihe umugore atwite. Turebere hamwe niba hariyo siyanse yemera ni iyihe, iyitemera ni iyihe, ese impamvu nyirizina umugore muri rusange ashobora kugira zamubuza kuba yagira imyitozo ngororamubiri akora, zo ni izihe, ese zirahari? Ibyo tugiye kuba tubigarukaho,
akantu ku kandi ntabwo dutinda, ariko turabasezeranya yuko nyine turi bubikore kandi turagerageza kubikora neza cyane. Hanyuma abantu bari kuri live ndagira ngo niba ijwi muri kuryumva neza ushobora gukora kuri like kugira ngo nyine mbone niba ijwi ryanjye riri kukugeraho bitagoranye. Hanyuma ushobora gukora kuri like cyangwa se ukaduha comment ukambwira uti ijwi ndi kuryumva neza, ndetse n'ishusho niba nayo muri kuyibona neza nabwo ushobora kumbwira uti yego muri comment, yego ndahita menya yuko ijwi n'ishusho biri kubageraho neza. Reka rero twinjire muri siyanse. Ubundi siyanse iravuga iki ahangaha ku cyerekeranye na exercice cyangwa se n'imyitozo ngororamubiri igihe umugore atwite? Ni ukuvuga ngo ukuri guhari tugiye kugukura ahantu habiri h'ingenzi. Ahambere ni muri OMS, umuryango w'abibumbye wita ku buzima. Amakuru menshi mfite aha menshi niho nayakuye, ariko hari na sosiyete y'abanyamerika cyangwa se American College, hari college y'abanyamerika yita cyane cyane kuri ubushakashatsi ku bigendanye n'ubuvuzi bw'abagore n'abakobwa, iyo bita American College of Obstetrics and Gynecology. Turaza kureba ibyo bagenda barekomanda akantu ku kandi, hanyuma tuze kuri conclusion turebe niba mu by'ukuri bikwiye ari ngombwa ko umugore yakagombye kuba akora imyitozo ngororamubiri igihe atwite. Hanyuma ikibazo cya mbere, ubundi biremewe? Igisubizo ni yego, biremewe yuko umugore ashaka gukora imyitozo ngororamubiri igihe atwite. Hanyuma ubundi iyo myitozo ngororamubiri aba agomba gukora ni imyitozo ngororamubiri imeze ite? Ntabwo ni imyitozo ngororamubiri agomba gukora nibura igihe cy'iminota 150 mu cyumweru. Ubwo nari mvuze 150, menya hari abantu bikanzemo, ariko ni igihe cy'iminota 150 mu cyumweru, kandi igomba kuba ari imyitozo ngororamubiri itananiza umubiri cyane. Ni ukuvuga ngo ngerageje kubyoroshya, ubwo yajya akora nibura iminota 30 buri munsi, hanyuma akabikora mu gihe cy'iminsi 5 muri 7 igize icyumweru. Ni ukuvuga ngo iyo niyo myitozo ngororamubiri, imyitozo ngororamubiri yoroheje, iyo bita mu rurimi rw'amahanga moderate exercise. Naho ngo ushobora ndaza kubivuga ndetaye kugira ngo mubwire ngo nizi ushaka kuba wakora. Hanyuma barasubiza n'ikibazo kivuga ngo ubundi ni iyihe mpamvu yakabaye ituma ukora imyitozo ngororamubiri? Ubundi imyitozo ngororamubiri kimwe no mu bandi bantu twese badatwite, icyo ifasha ahanini ni ugufungura imitsi itwara amaraso, aho nyine imiyoboro itwara amaraso igenda nyine igafunguka ikamera neza, amaraso akabasha gutembera neza mu bice byose by'umubiri. Murabizi ko amaraso niyo akwirakwiza ibyo tuba twariye, ndetse n'umwuka wa oxygene ariwo wifashishwa muri metabolism, bityo ibyo twariye bikagirira umubiri wacu akamaro. Ari ibyubaka umubiri bikawubaka, ari ibitera imbaraga bikazitera, ari ibirinda indwara bikabasha kuzirinda. Ni ukuvuga ngo ayo maraso atabasha gutembera neza, bya bindi twariye ntabwo bibasha kugera aho byakagombye kuba bigera. Ikindi, buriya gukora imyitozo ngororamubiri cyane cyane kutwite bigabanya ibyago byo kuba umuntu yagira diabete iba akenshi iza mu gihe umuntu atwite, bigabanya ibyo byago. Noneho bikanagabanya n'ibyago by'umuvuduko w'amaraso uri hejuru igihe umuntu atwite. Ni ukuvuga ngo muri cya gihe umuntu atwite hari ibyo twita preeclampsia. Ndatekereza abanyarwanda bamaze kuba injijuke, akenshi ibyo tuvuga hano nabo baca ku ruhande bakaba bajya gukora research zabo. Nawe ushobora kuba wakora research yawe ukareba uti preeclampsia ubundi ni iki, ese kudakora imyitozo ngororamubiri bishobora gutuma umuntu agira preeclampsia? Ni ukuvuga ngo iyo ni preeclampsia, ni wa muvuduko w'amaraso uri hejuru uza igihe umuntu atwite. Hanyuma ikindi, bifasha nyine umuntu kwirinda nyine kugira ibiro byiyongereye bikabije. Nk'ubu tugarutse kuri Sara gatoya, mwabibonye yuko mu nkuru nabahaye Sara yiyongereye ibiro birenga 20 igihe yari atwite. Ibyo ntabwo byemewe. Ni ukuvuga ngo abakurikiye ikiganiro cyacu giheruka twababwiye ingano y'ibiro umugore utwite aba agomba kuba yagenda yiyongera bitewe na BMI yatangiranye. Ni ukuvuga ngo umuntu ufite BMI nzima, BMI ni ukuvuga ngo ni igereranya ry'ibiro kuri buri metero kare y'umubiri wawe. Ni ukuvuga ngo ubwitsindagire bw'ibiro kuri buri metero kare y'umubiri wawe ni body mass index. Nyine bafata metero kare zigize umubiri wawe, ubwo ni uburebure
noneho n'ibiro ufite bifite uko bigenze nyine ukabona BMI. Ubwo ntabwo ntekereza ko ndi kwigisha BMI uyu munsi, ariko byanze bikunze ni icyo ngicyo nshaka kugira ngo ngereho. Hanyuma ikindi usanga nyine ubundi nk'uko mubizi umugore utwite akunze kugira, bamwe bakunze kugira ibibazo bya depression, ugasanga nyine bari deprime kubera impamvu izi cyangwa ziriya, n'imisemburo iba yaragiye ihindagurika bitewe donc no gutwita. Iyo rero ukoze imyitozo ngororamubiri ya maraso akagenda neza, burya na mood irahinduka, ugasanga umeze neza, ufite morale, ugasanga nyine kwa kuntu ujya hasi mood ikajya hasi, ntabwo mu by'ukuri bikomeza gutyo. Hanyuma ikindi buriya bikomeza nyine n'imikaya cyane cyane izagufasha muri cya gihe cyo kubyara. Ngo mu gihe cyo kubyara uzaba ukeneye imbaraga uzazikura niba utarakoze imyitozo ngororamubiri, kugira ngo umubiri wawe witegure ukomere, imikaya nyine gukomera mvuga ntabwo mvuze ngo urahita umera nka ba bantu baba bagiye muri gym cyangwa iki, ariko uko imikaya yawe nyine ukomeza kuyikoresha niko nyine nayo igira imbaraga, bityo muri cya gihe cyo kubyara za mbaraga uzaba ukeneye zikazaba zihari zihagije zizagufasha kubyara neza. Noneho kandi bikanagufasha no gukira vuba, kuko ngo iyo umuntu abyaye, waba wabyaye neza cyangwa wabyaye bibazwe, hahandi nyine hari igisebe icyo ari cyo cyose, kubera yuko imitsi itwara amaraso iba yaragiye ifunguka, bituma amaraso ajya aho hantu yiyongera, kandi uko amaraso ajya aho hantu yiyongera niko byongera amahirwe yo kuba aho hantu hakira vuba, bitandukanye n'umuntu utarakoze imyitozo ngororamubiri. Ni iyihe myitozo ngororamubiri rero dushobora kuba twagarukaho? Ngo imyitozo ngororamubiri umuryango w'abibumbye ushishikariza abantu kuba bashyiramo agatege cyangwa se bashyiraho imbaraga, nibura ni ukugenda, ni ukuvuga ngo kugenda n'amaguru, ibyo bita walking. Ikindi koga muri pisine cyangwa se koga muri rusange, atari ukwiyuhagira, koga nyine koga sinzi uko ndi bubisobanura, ariko ni ukujya muri pisine ukoga. Buri iriya siporo yo koga irafasha cyane. Hanyuma hari n'abandi bajya kure bagakora za yoga, ndetse no kuba wenda bagira na light strength donc training. Ngo strength training ni ukuba wagira utuntu ukurura, hari abantu bakurura imigozi iyi ngiyi ikweduka, wenda baterura n'utwuma ariko tutaremereye cyane. Ibyo rero nibyo ugirwamo inama. Cyakora tukivuga kuri exercice ugirwamo inama, hari na exercice ubujijwe. Hari exercice ubujijwe ku buryo utemerewe no kuzitekerezaho. Exercice ubujijwe rero ni cyane cyane zitwa contact sports. Natanga urugero nka football, nka volleyball. Donc izi zituma nyine abantu bahangana, bashobora no gukoranaho, ushobora no kwikubita hasi. Donc izo siporo zirabujijwe. High fall activities nka horse riding, bimwe byo gutwara nyine amafarashi, byo kunyerera ku rubura. Ubwo ni mu bazungu nyine, abangaba baba muri klima zirimo urubura, ndetse na za hot yoga, nyine aho ushobora gukorera yoga ahantu nyine hashyushye nko muri za sauna. Ibyo ntabwo mu by'ukuri byemewe igihe umuntu atwite. Ubwo rero ibyo ndatekereza yuko umuntu yaba abishinzeho agati muri ubwo buryo. Waduhaye subscribe uko. Ikindi twagarukaho ni ryari noneho uzagira, donc risque ni izihe risque uzagira igihe wavoidinze cyangwa se wirinze kugira exercice runaka ukora. Ngo igihe wirinze gukora exercice, igihe wirinze gukora imyitozo ngororamubiri, hari risque byanze bikunze uzagira. Izo risque ni izihe? Ngo igihe wirinze gukora imyitozo ngororamubiri, nk'uko Sara twabonye byamubayeho, nk'uko Sara byamugendekeye, ushobora kuzagira ibibazo birimo kubabara mu ngingo, kubabara umugongo, kwiyongera ibiro mu buryo bukabije, ukagira intege nke, buri gihe ukajya uhora wumva mood iri hasi, n'ibindi, ukajya wumva nyine ufite umunaniro uhoraho ukabije,
kabone niyo waburya cyangwa ugira gute iyo udakora imyitozo ngororamubiri akenshi uzasanga biza kubana ibindi, kandi koko nibyo byabaye no kuri Sara nk'uko twabigarutseho, aho kugira ngo rero uzageraho utekereza uvuga ati iyo mbimenya byaba byiza utangiye kare, cyangwa se ukaba wabikora ubu ngubu ukabasha kuzagira nyine ubuzima bwiza igihe uzaba utwite. Ushaka amakuru yizewe y'ubuzima ujya kuri Dr. Richard Official. Nguko ariko tukivuga rero kuri ibyo ngibyo, hari igihe mu by'ukuri uba utemerewe kuba wagira exercice ukora, hari igihe uba utemerewe kuba wagira imyitozo ngororamubiri ukora iyi cyangwa iriya. Icyo gihe rero ni ikihe? Igihe utemerewe gukora imyitozo ngororamubiri ni igihe wabisabwe na muganga bitewe n'icyo we yabonye gishobora gutera impungenge igihe uramutse uzikoze. Urugero, hari ibintu twita placenta previa kwa muganga, ndaje ngerageze kubisobanura nifashishije udushushanyo. Ni ukuvuga ngo placenta previa ni iki? Placenta previa ntabwo ndi mwiza mu gushushanya, nyamuneka mutanseka, ariko yego, ni ukuvuga ngo witegereje aka gashushanyo, reka ubwo ndashaka kugereranya ko iyi ngiyi ni nyababyeyi, iyi ni nyababyeyi, hanyuma uru ni urusoro cyangwa se umwana uri mu nda, iyi ni iya nyuma, uru ni ururiri ruhuza iya nyuma n'urusoro. Ni ukuvuga ngo placenta previa icyo bivuga, igihe ubundi iya nyuma iba ishobora kwitera aho ari hose, ahangaha kuri imbere muri nyababyeyi bishobora kwitera aho ari hose, ariko iyo yaje ikitera ahangaha ahagana ku nkondo y'umura, iyi ni inkondo y'umura iba izafunguka igihe cyo kuvuka kigeze, ubundi umwana akavuka. Iyi ije rero ikitera ahangaha, ibi biba ari ibyago by'uko uramutse ugiye gukora imyitozo ngororamubiri ishobora kuba yagira gute, ishobora kuba yateza ibibazo birimo no kuva. Muganga rero niba wagiye kwisuzumisha muri kwa kwisuzumisha duhora dukora buri gihe, noneho muganga akabona yuko iyi ya nyuma nyine yiteye ahagana ku nkondo y'umura, aribyo twita placenta previa, akugira inama yuko imyitozo ngororamubiri wayireka. Icyo gihe nyine uyireka ku mpamvu za muganga, hari muganga nyine wabiteye cyangwa se ari muganga gitera. Ikindi, iyo ufite ibyago nyine byo kubyara igihe kitageze, ntabwo iyo ufite ibyago byo kubyara igihe kitageze, ababifite ni abantu nyine bagiye bafite utuntu runaka bahuriyeho. Hari ukuba nyine warigeze kubyara igihe kitageze, hari ukuba ufite ama infection cyangwa se ugenda ufite utuntu tumeze nk'imigendo cyangwa se ibise bya hato na hato, hari ukuba inkondo y'umura yawe igenda ifunguka n'ibindi. Iyo rero muganga gusuzumye akabona hari ibyago ufite byo kuba ushobora kuzabyara igihe kitageze, icyo gihe nabwo ugirwa inama y'uko imyitozo wayihorera, imyitozo ngororamubiri wayireka. Ikindi, iyo ufite ibibazo bigendanye n'inkondo y'umura, cyane cyane hari abagira ibibazo by'uko inkondo z'umura zabo zigira gutya zikagira ubwo zishobora gufunguka igihe kitaragera. Nuvuga ngo iyo ibyo muganga bisuzumye akabibona, nabwo akubuza kuba wakora imyitozo ngororamubiri. Ikindi kibuza gishobora gutuma tukubuza gukora imyitozo ngororamubiri, ubundi abagore batwite akenshi bakunze kugira ibibazo byo kugira amaraso make. Iyo rero muganga agusuzumye agasanga ufite amaraso make, ikindi agasanga wenda ushobora kuba ufite n'ibibazo by'umutima, by'uburwayi bw'umutima, icyo gihe byanze bikunze muganga akora ibishoboka byose akakugira inama, ariko muza kugira akubuza no gukora imyitozo ngororamubiri kugira ngo nyine utazagira nyine ibibazo cyane cyane byawe bwite byerekeranye n'ubuzima bwawe bwite bitunguranye. Uramutse ufite kimwe muri ibyo ngibyo byose navuze, biba byiza yuko nyine muganga aba ari we uba waguha hedi, cyangwa se akaba yanakurekomanda akakubwira ati ushobora gukora siporo iyi n'iyi,
runaka akaba ari ubikurekomanda, icyo gihe wemerewe kuba wayikora. Ariko niba ntayo yakurekomanze, niba ntayo yakubwiye gukora, rwose ntabwo byaba ari igitekerezo cyiza uramutse ugiye mu byo gukora siporo. Ngo nuko kuri Dr. Richard babivuze, mboneraho wenda no kubibutsa ibintu tuba tuganira hano aba ari ibintu byo kugira ngo wowe ubwawe ubimenye ibyo ushobora kwirinda ubyirinde, ibyo ugomba kuba ukurikiza unakora ubikore. Ariko ntago bikuraho ko niba hari icyemezo runaka ugiye gufata ku buzima bwawe donc bwite, ugomba gukoresha inama wahawe nyirizina na muganga mwibonaniye, wagusuzumye, wagukoreye ibizamini kugira ngo amenye nyirizina ikibazo ufite, anaguha inama zijyanye nawe koko. Izi nama tuba dutanga hano aba ari inama za rusange, ntabwo aba ari inama z'abantu bose. Donc ntabwo ari inama donc wewe ubwawe waheraho ukavuga uti kamfata umwanzuro uyu n'uyu ntagombye kujya kwa muganga, ariko ni inama nyine za rusange ushobora guheraho kugira ngo ugire ubumenyi bw'ibanze. Buriya rero gutangira exercice ushobora no kuvuga uti nawe na Sara exercice yari asanzwe azimenyereye, yari asanzwe amenyereye gukora imyitozo ngororamubiri, njyewe se nzabigenza nte, nzabyifata none? Ni ukuvuga ngo nubwo we yari asanzwe amenyereye gukora imyitozo ngororamubiri, nawe ushobora kuba wayitangira ugatangira buhoro buhoro. Urumva, ushobora gutangira buhoro buhoro. Niba utarigeze ukora siporo mbere, ugutangira ukora nyine udusiporo dukenera ingufu nkeya, ukagerageza gukora ibishoboka byose ku buryo utagira umwuma, nyine ufata amazi menshi cyangwa se amazi ukirinda kujya ahantu hashyushye cyane. Hanyuma hakaba icyitonderwa, niba utangiye gukora siporo ukumva ugize isereri, hanyuma ukumva utangiye kuva ahagana hasi, nyine ukumva utangiye kuva mu gitsina, cyangwa se ukagira impamvu zituma utangira kumva ugize uburibwe bukabije, icyo gihe urabihagarika. Ni ukuvuga ngo hari icyo twita talk test. Talk test ni ukuvuga niba igihe uri gukora imyitozo ngororamubiri udashobora kugira donc ikiganiro n'umuntu muri kumwe kubera kubura umwuka, ugirwa inama zo kugabanya cyangwa se ukaba wanazihagarika ako kanya. Mu gihe uri gukora imyitozo ngororamubiri utwite, ugirwa inama ko niba mu gihe uri gukora imyitozo ngororamubiri ugomba kuba ubasha nibura kuba wagirana ikiganiro n'umuntu muri kumwe. Noneho twibaze, nk'ubu ibaze iyaba Sara yaragiye agira siporo zoroheje akora nibura iminota 30 buri munsi mu gihe cy'iminsi 5 mu cyumweru, aho kuba yaramaze igihe cye cyose cyo gutwita aryamye. Ntekereza yuko igihe cyo gutwita cyari kumubera cyiza, ndetse no kubyara bikamworohera. Hanyuma nkurikije ibyo siyansi twabonye yatubwiye, ntabwo gukora siporo utwite ntabwo ari isakirirego, ntabwo ari ikosa, ahubwo ni ibintu ugirwamo inama. Icyakora ugakora siporo zatoranyijwe, ikindi ukimenya, ukaganira na muganga wawe ku buryo amenya ibyo akugiramo inama. Ibindi bitakagombye kuba nyine biri mu byo ukora, nyine nawe ukabyirinda. Urumva, gutwita nyine ni kimwe, ni imwe muri etape z'ubuzima abantu twese nyine, cyangwa abadamu bose baba bazanyuramo cyangwa se bananyuzemo. Hanyuma ariko kandi ukamenya yuko umubiri wawe ntago waremewe kuryama. Mu by'ukuri ushobora kuryama 1/3 cy'umunsi, ariko ntago wemerewe kuryama umunsi wose. Ntabwo 1/3 cy'umunsi ni amasaha nibura 8, ariko ntago wagenewe kuryama umunsi wose, ntago waryama amasaha 28. Nwango iyo uri kubikora gutyo, umubiri wawe uri kuwica, uri kwangiza imikaya y'umubiri wawe, uri kwangiza imiyoboro itwara amaraso, kuko hari imwe n'imwe itabamo na presiyo ku buryo ikenera kugira ngo uhaguruke ugende kugira ngo amaraso yirimo nayo agende, izo twita ayo twita amavene. Ubwo se uribwira yuko ukomeje kuguma uryamye nta mbaraga ushobora kubona. Ikindi bikongerera ibiro, kandi ibiro bigiye bifite risike zitandukanye. Risike ziba mu kwiyongera ibiro igihe umuntu atwite nakavagari, nkoresheje iyo terima hano. Ubwo rero hano kuri Dr. Richard Official twakwanzura tuvuga ko gukora siporo igihe utwite biremewe. Hari siporo zatoranyijwe ushobora kuba wakora, hari siporo
zibujijwe, izo nazo nusubira inyuma ukareba iki kiganiro nazo urazimenya. Hanyuma hari n'umuntu ubujijwe gukora siporo burundu ariko yabigiriwemo inama na muganga. Ngayo nguko rero, niba hari ikintu wize muri iki kiganiro cy'uyu munsi, munyemerere singira ibintu byinshi cyane mvuga. Niba hari ikintu wize, ndumva nagushishikariza kuzagaruka ku bindi biganiro bye bikurikiranye, uko tugenda tu breakinga ibintu bimeze nk'ibihuha biri muri sosiyete yacu. Ikindi, wemerewe kwandika muri comment, ubundi nkazagaruka ngusubiza. Hanyuma ushobora kuba wasangiza inshuti zawe mu magroupe ubamo iki kiganiro kugira ngo abantu benshi babashe kukibona. Hanyuma niba ufite umuntu muziranye utwite witegura kubyara, muhereze iyi video kugira ngo ahagurukiye ave mu buriri atembere. Ntabwo tugusabye kwiruka, ntabwo tugusabye kujya gukina football, ntabwo tugusabye kujya gukina volleyball, ntabwo tugusabye iki. Hari imyitozo ngororamubiri ushobora gukora kandi igusaba imbaraga nkeya ariko ifite ikintu kinini imariye umubiri wawe. Twifuza yuko gutwita byakagombye kuba ari ibintu biri safe, ariko bizaba safe gute niba nta bumenyi buhagije tubifiteho? Ngiyo impamvu Dr. Richard Official ihari, kugira ngo nyine twigishanye, duhugurane, tubashe kugira ibintu byinshi duhindura ku byo sosiyete yacu nyarwanda itarize. Hanyuma rero ababyeyi bakagombye kuba ari abantu n'ubundi biyumva neza, bafite imbaraga, bari muri mood nziza, kugira ngo nyine n'abana bavuka nabo bavuke bafite ubuzima bwiza. Ngayo nguko rero, yari Dr. Richard kuri Dr. Richard Official. Naho ubutaha mu kindi kiganiro gikurikiyeho. Waduhaye subscribe koko, kola subscribe tukomeze kwigana.